Yego, bahaye ikaze hano kuri Kigali Pele Stadium. Ni umukino ukomeye cyane, ni umukino ugiye guhuza ekipe ya APR Football Club ndetse n'ikipe ya Vision Football Club. Ni umukino ukomeye, ni umukino amakipe yombi yakaniye, yaba ekipe ya Vision iri ku mwanya wa nyuma, hanyuma ekipe ya APR Football Club iri ku mwanya wa kabiri, irasabwa gutsinda gusa, ubundi akajya mu cyuyanyo cy'inota rimwe hagati yayo n'ekipe ya Rayon Sport. Impamvu mvuga ngo ni intego zitandukanye, ekipe ya Vision irimo irarwana no kutamanuka. Kiyovu Sport muri aka kanya irimo cyari ikipe ya Polisi, Kiyovu Sport iri imbere n'igitego 1-0, hanyuma ekipe ya Vision niramuka itsinzwe na APR, amahirwe cyangwa se umwaku navuga wo kumanuka mu cyiciro cya kabiri ubu uraba urimo uragenda wiyongera. Hanyuma kwa ekipe ya APR Football Club bo ni ibyishimo kuri bo gutsinda Vision, banatsinze umukino wanze ibitego 2-0 bya Mamadusi. Birashoboka cyane ko uno munsi babasha kuba batsinda bakabagera amategeko 45 bakarushwa inota rimwe n'ikipe ya Rayon Sport ku munsi w'ejo yatakaje ikina n'ikipe ya Mukura Victory Sport. Abakinnyi b'ikipe ya APR bose bakamaze kugera ahangaha cyane, nabonye Victor Mbawoma yamaze kuba hagera, sinzi niba wena yahabwa imwe mu minota. Hanyuma nabonye abakinnyi bagiye batandukanye harimo nk'aba Jibril Ouattara, nabonye Mamadusi yarahari, nabonye uwitwa Kwitonda Alebaka, banashyize kuri graphique ya match day. Ubundi iyo umukinnyi ajya kuri match day graphique cyangwa se flyer, ubundi uwo mukinnyi aba ari bukire cyangwa se aba ari bubanzemo. Bigaragara ko byanga byakunda rero uyu mukinnyi w'umunyarwanda uca ku ruhande rw'iburyo cyangwa se rw'ibumoso asatira, ashobora kuba yagirirwa amahirwe akaba yabanzamo. Hanyuma abandi bakinnyi nagiye mbonamo abakinnyi bagiye batandukanye, nabonyemo umunyezamu arimo neza cyane, ameze neza cyane, Ishimwe Pierre, by'umwihariko n'uwo maze n'iminsi nabanzamo, ubwo yarashoboka ko n'umunsi aza kubanzamo. Abandi bakinnyi bagiye batandukanye bose nagiye mbabona, yaba Tuyisenge Arsene, yaba abo mu kibuga hagati bose nagiye mbabona. Uyu munsi rero ni ukureba ko babaza kuba babona intsinzi. Abakunzi ikipe ya APR Football Club ku munsi w'ejo bamwe twagiye tuganira, nafata urugero nka Rujugiro cyangwa se n'abandi wenda bagiye batandukanye na ba Sarupongo n'abandi bagiye batandukanye, bo bifuza ko byibuze ekipe ya APR yagakwiye kubitsinda hejuru y'ibitego 3. Itsinda ikipe ya Vision birashoboka, yego birashoboka kuri plan z'umutoza n'ubundi uko aza gukina kuno munsi. Ese biraza kuba birangira gute? Reka mbere kuko abakinnyi bose bagiye bahagera ahangaha, hanyuma tubereke nuko mu kanya gato ikipe igiye kuba ikora imyitozo ibanziriza umukino ikitwa warm up, hanyuma tuze no kubereka umukino. Nitwa Munyantore Eric Karikeza, kuri kamera nagize amahirwe mbifashwamo neza cyane no kuva mu ikipe ya APR Football Club yitwa Claire, niwe ujya bakubita amakuru meza cyane ku mugora ya postinda amafoto ameze neza cyane, abakinnyi barimo baraseka nyuma y'uko ikipe ya Murera yari imaze kundagazwa n'ikipe ya Mukura. Ibindi byose Imana iduhane. Getting money like a boss, babe. Getting money. Bakanagufotore neza rata. Hari match ikipe ya APR Football Club ndetse n'ikipe Reka rero nkubwire, uvuze ko ari match itabaho. Tangazo uriya muri Cameroon. Ikipe bita Viziyo ntabwo iramara umwaka ku isi. Impamvu uvuze ko itaramara umwaka, hari ubwo iramara imyaka 2 byibuza mu cyiciro cya mbere. Ni ubwa mbere imaze ni amezi, urafata umwana w'amezi 9 nayo ndumva ataruzura. Ariko ikubita agatoki ku kwani ngo mwarayibye. Twayibiye he? Ngo mwayibye ibitego 2 bya penalty. Turabasifuzi. Hanyuma ahubwo sobanura aho ngaho nijye gusobanura ahubwo. Wanjye ntago ndi nkabareba bagenda bavuga ko bibwe, n'ubu ngo bagiye kuva ko bibwe. Igitego batsinze, Mukura yatsinze, yabomoye n'ishuti. N'ishuti. Ariko Rayon Sport bageza ukabona bari gushakisha gutsindisha amaboko. Ntago hano turi muri basket, ntago turi muri volley. Nibamenye yuko turi muri football ikinwa n'amaguru, ntago dukinisha amaboko. Bagiye bavuga ikoranabuhanga ryaraje, amavideo mwayabonye. Ntihagire umureyo n'umwe, mugende mwicare mubyigeho, murebe nimba mubyegeka ku mutoza cyangwa ku bakinyi cyangwa ku buyobozi. Ariko se wowe ubona ni hehe ninde ukwiye kubyegekwa? Ni ikipe yose n'abafana. N'abafana bose. None se abafana bigeze buzura stade? Ko bari batangaje ko bari buyuzure, bayuzuye. Birahera ku bafana. Turabyegeka ku bafana, nibo batengusha ikipe. Tubyegeke ku bakinyi n'umutoza. Abayobozi baba bakoze ibyabo. Ntacyo ndibuvuge byinshi kubayo. Abantu bakavuga ati wavuze make ko buri gihe match za equipe ya APR kimwe nyuma ya equipe ya Sport nayo izitakaza yo yatakaje. Ibyo bintu urahera uvuga gutyo kandi ufite mwari mwajya muri parike. Mwari mwajya muri parike ngo mwayigezemo. Wari wabona intare. Intare ishonje. Ubu ngubu ni ukuvuga ngo turi nk'intare ishonje kuko iminsi isigaye ni mike kugira ngo duterure igikombe. Ubwo rero kunshira iyi Rayon Sport ifite ibikombe 7, ifite 12, ifite 14, ifite 3 bya Sekafa Kagame Cup. Ndikurira indege buri gihe nubwo bitarakunda neza ko nta mwana ukura ngo yuzure ingobyi, natwe biri kugenda biza gake gake. So urumva rero umukinnyi wa Rayon Sport ubu ngubu harimo abadafite passport kwa ko kurira indege imyaka 7 irashize. Hanyuma no tugera kuri aho ngaho Viziyo ku munsi w'ejo murayitera bingahe? Umva ngusobanurire. Ntiwongeye kumbwira ibintu bya Viziyo kuko Viziyo nta mukinyi.